n'agahinda kenshi ku muhanzi Niyo Bosco kugeza magingo aya ngaya. Noneho ibintu biri kugenda bifata intera uko bwije uko bukeye, amakuru ari kugenda asohoka aragenda atandukanye, ariko icyo nakubwira cyo nuko kugeza kuri ubu muri MIE ntabwo ibintu ari byiza. Muri ndahabi Irene Empire ntabwo ibintu ari byiza bro, ntabwo ibintu ari byiza. Umuhanzi bita Niyo Bosco kugeza kuri ubu ngubu uko iminsi iri kwicuma cyangwa se amasaha, ibintu biri kugenda biba bibi kugeza kuri ubu ngubu. Icyo nakubwira cyo nuko umuhanzi bita Niyo Bosco itangazo raribonye avuga yuko arambiwe guhaza inda z'abandi, akitwa yuko ari ikirangirire, akitirirwa ibikorwa ariko bitamugeraho cyangwa se atabona umusaruro nk'uwo yakabaye abona. Icyo yise gukorera abandi bantu bo bagakira, we akicwa n'inzara kandi abo ngabo bakijijwe nawe. Uwo bita Niyo Bosco kugeza kuri ubu ngubu ibintu byabaye agaterera nzamba. Reka ibyo ngibyo wagiye ubona, hari amabanga yahishwe Irene bivugwa yuko yamuriye bimwe bihagije, amafaranga ye ewana yayobejwe akajyanwa mu bindi bitari bikwiriye, ibyo yagakwiye kuba agira gute akora. Niyo Bosco yarahababariye. Nshuti yanjye, ndagusaba kubana nanjye muri iki kiganiro kugira ngo nkugezeho iyo operation. Ese bimeze bite, byifashe bite, bihagaze bite? Ese ibyo Niyo Bosco ashaka kuvuga ni iki? Ese Irene yabigenje ati? Hari abantu bagenda bakakubeshya, ariko twe tukuzanira amakuru yizewe. Njye ndi hero w'irisi. Kora subscribe, kore like, kwandikira comment, then ukore na share ku nshuti zawe, abavandimwe, umuryango, dukomeze kwaguka nk'umuryango hero w'irisi. Niyo Bosco rero arababaye, ari mu gahinda kenshi. Ati njyewe nkora ibikorwa bikaza bikitirirwa umuntu ko bakavuga yuko ndi umuntu wa danje, bakabona ko nkaze, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze, kubera yuko ngaburira ibifu by'abandi ariko ibyanjye bishonje kabisa. Inzara iranyishe kandi njyewe nkora ibintu byungukira abandi bantu bagakira ku buryo kandi bufatika. Icyo wamenya cyo, first of all, kuba Niyo Bosco yavuga yuko bamuriye cyangwa se ibyo Irene akora atari byo. First of all, icyo wabanza kumenya, uwo bita Niyo Bosco yifuje kenshi guhura n'uwo bita Irene. Yamaze igihe kinini ari gushakisha Irene kugira ngo amufashe, kugira ngo ndetse anamugereho. Ni ibintu byamuvunnye, ntabwo byamworoheye. Ibyo benshi bita cyangwa se barabifata bakavuga ati ese ubu ngubu ntabwo yaba amaze kurengwa ibintu, amafaranga amaze kumubana super deep, ibintu byararyoshye bikaba byatuma yarengwa, bigatuma ari kuvuga amagambo nk'aya ngaya. Gusa abo ngabo nabo bakizwe. First of all, igitekerezo cy'umuntu kigomba kubahirizwa. Uwo bita Niyo Bosco byaramuvunnye kubona Irene aho babonaniye yatangiye kumufasha ku buryo bugaragara. First of all, basohoye indirimbo yitwa Ubigenza ute. Ubigenza ute yari big bang, byibuke man, in 2019 iri kurangira. Byibuke kabisa, the big bang wahuye nayo kabisa yitwaga Ubigenza ute. I'm telling you, yari big bang. Yaraje akora n'izindi nkuru zigiye zitandukanye kugeza aho yabaye icyamamare, aramamara mu gihugu cy'u Rwanda hose. Ari byo bamwe bari kwita ko yaba ari umurengwe cyangwa se kudashimira. Gusa wakavuga yuko hari byinshi yitirirwa nyamara atari ko bimeze. Niyo Bosco kugeza kuri ubu ngubu yararakaye. Anko yamaze gutangaza amagambo akomeye avuga yuko Niyo Bosco ashobora kuba ahubutse kuba avuga gutya, bitewe nuko kubona Irene byaramugoye. Kandi nyine tuvuge niba manager w'umuhanzi uzabona bagabana cyangwa se akanamuhaho percentage runaka,
bakavuga ngo yamuriye, ariko my friend ahangaha behind twirengagiza imbaraga uriya mu manager yatakaje kugira ngo uriya muntu umumenye, kugira ngo uriya muntu tumubone tumumenye, mwirengagiza imbaraga uwo muntu yatakaje. For example, Niyo Bosco niba yaraje nta kintu afite, azanye impano yonyine, koko nyine ikintu mvuze impano yarayifite koko, akaza atazanye amafaranga, kuko gukora umuziki bisaba amafaranga. Irene akamufata akagenda akamukorera audio video akapromotinga byose, Niyo Bosco akamumara tukamumenya agatangira gukorera amafaranga. Ese nagutekereza amafaranga Irene yashoye, ese ugira ngo isi business natabona ndi asubiramo ejo se azafasha undi muhanzi ati? Icyo reka tukihorere, wenda tuzagikorera topic yacyo. Hari benshi bavuga ati ese Niyo Bosco yaba yabonye cyangwa Irene ari gutonesha Vestine na Dorcas? Ngira ngo igitaramo cyabo kiri gutegurwa mu kwa 12 ku itariki ya 24, igitaramo cya Vestine na Dorcas bazamurika. Kandi njyewe uko mbyumva niba ntibeshye, igitaramo cya Niyo Bosco ntakiraba, kandi Niyo Bosco niwe wasinye muri MIE imbere, ndakeka tumva ariko bimeze. Ikindi kandi wamenya nuko indirimbo za Vestine na Dorcas akenshi zigirwamo mu ruhare na Niyo Bosco ari uzibandikira. Ese ngo yaba yarabonye ari gutonesha Vestine na Dorcas bikaba byatuma yivumbura? Ariko ntago ari ibyo ngibyo kamone inshuti yanjye. Niyo mpamvu nakubwiye ko byose uri bibone ahangaha kuri Afro10 TV. Icyo usabwa ni ukora subscribe kugira ngo ujye ubana natwe umunsi ku munsi. Niyo Bosco bivugwa ko first of all hari indirimbo yakoze cyangwa se yanditse barayigurisha. We ntabwo yari afite target yuko bayigurisha ku bantu babiri, ariko Irene yayigurishije ku bantu babiri, bose barayirimba, ifite melody zimwe, amagambo amwe. Niyo Bosco icyo kintu cyaramubabaje ku buryo budasanzwe. Ikindi, Niyo Bosco bivugwa yuko ari amafaranga yoherejwe n'umudiaspora kugira ngo azamufashe mu buzima bwe bwa buri munsi. Ari amafaranga atubutse afatika, amafaranga anyura ku muntu bita Irene muri Ngari. Kuba mvuga gutya nimuze kunera amabuye, ndabizi yuko hari ukuntu umuntu avuga ibintu biri n'ukuri, ariko ugasanga mutangiye kumutera amabuye bitewe n'uko wenda avuze umuntu ufana. Ariko nyine ahangaha dukuramo fanatisme, uriya nawe yaba ari umuntu wacu Irene, ariko nyine dukuramo fanatisme tukavuga ukuri kugira ngo society imenye ukuntu byifashe. Meni hano ntabwo biba byoroshye. Bivugwa ko uwo bita Niyo Bosco yoherejwe amafaranga n'umudiaspora uri hanze, ndetse amafaranga menshi cyane, amamiliyoni menshi atubutse, akaza agafatwa n'uwo bita muri Irene, yarangiza agahita yigurira imodoka. Ntabwo njya guca muri byinshi, ngira ngo imodoka Irene murayizi y'umutuku yari afite y'akavatiri, ariko still now umuzinga asigaye agendamo murawuzi. It's okay, akorera amafaranga ye. Nanjye ibyo ngibyo ndi kuvuga ni ibyavuzwe na uncle wa Niyo Bosco, ndi kumwita uncle wa Niyo Bosco, ati ibi ntabwo ari shyashya. Niba koko Irene yaba yarakira mu mafaranga akayaguramo imodoka ye, yaba kabisa ari umwana mubi cyane. Niyo Bosco ati njyewe aya mafaranga yaraje aragenda agura imodoka z'abandi, ariko njyewe rwose nta modoka ngira. Ibintu byamubabaje. By the way, akorera amafaranga ariko sayabone. Ariko reka dutegereze, hari n'abandi bavuga ati ashobora kuba ari agatwiko ko kugira ngo basohore indi ndirimbo. Mu minsi yashize Niyo Bosco ntabwo twari turi kumubona
yari atujemo ukuntu. Hari abenshi bavuga ko ashobora kuba ari agatwiko, ariko reka kubaha igitekerezo cye tubanze turebe. uwo bita rero Niyo Bosco ari mu gahinda kameze gutyo, gusa aho bigeze Irene byamukoraho. Icyo wamenya cyo nuko byanga bikunda bibaye koko ari ugutandukana, hari uruhande ruzahomba ndetse ruzahomba ku buryo bufatika. Sumbaze kugeza ubu ngubu ni uruhande rwa Irene, uruhande rwa Niyo Bosco wenda tuzagenda tubibona nyuma. Ibi ngibi biba bikivanze bigenda byicangura umunsi ku munsi. Nzongera ngaruke mbikwemeze noneho mbikubwire. Gusa icyo twamusabira ni ukukomeza kwihangana. Uwo bita Niyo Bosco akomeza kwihangana, Irene nawe niba koko ari byo yikubita agashyi